Areba Dari, ukuntu bamureba muri karitsiye, nta n'umuntu ugishaka kumusuhuza. Uriya ni wa mugabo nijoro wagiye gutera akana. Mbega ikigabo cy'ikiraya cyitaye ku bibera hagati y'amaguru y'abakobwa! भैया। Umva bashiki banjye mutaye, ntabwo twagaruka muri uriya rugo, iriya karitsiye. Yagiye gucyura bashiki be banahunze iyo karitsiye. Abana bato nk'aba bamaze gusa nk'abakura, kugira musaza wabo muri bino bihugu bivugwa ko ari indaya, birirwa mu bintu bimeze nk'amapadi, abo bana bazabona umugabo? Urugo bararuhunze, bajya mu zindi karitsiye batanabazi. Umugabo yaje hano, asigaye abana n'umugore we gusa mu nzu. Bashiki be baramuhunze, bamubona nk'umusazi. Urebe ese umugabo yaraje yicara hano abitekereza. Ibi byose arabikoreshwa n'urukundo. Avuga ati abantu bashobora kurwara, bashobora kwicwa n'ama infection, bashobora kubura urubyaro, ibintu nk'ibyo. Katurore umugore wakomeje kumuzanira akantu amwitaho, ariko uyu mugore wanjye ko mbona atanyitayeho? Umugabo avayo, uyaza kumutebereza imyenda. Uyu mugabo ntazi kwitebereza ishati, yararemaye, yararemaye. Ndashaka umugore nk'uyu, kuko nanjye mba mbona nta gahunda ndagira. Iki uzajya untebereza sokore ngo barashize. Banke Bihari Krishna Nimumubona muzahamagare. Yaje hano aha umugore w'amafaranga, aho ajya gutura imana zawe ziguha ibitangaza. Afite ukuntu azana umugore nyine, ngaho mujye mutura iyo migisha ibagereho. Haraka uyu mugabo abibona ko umugore disi bari kumutubura, ariko akavuga ati nimba bimushimisha ntaribi. Ni umugore utakwigurira padi, ariko ayo mafaranga yajya kuyatura, Imana izamuha umugisha napfa. जन्म लेंगे। बोलो हर Umugabo ari kugenza gake, ari kunezeza umugore muri iyi minsi, kuko yarabonye ko yabaye igisebo. Umugore yagiye mu mihango, sasa afata za padi azambare. Chérie, ngiye kwambara ya padi. Ni padi noneho yakoze yitonze, ashyiramo n'udushashi imbere. Agiye kurara hanze ayikoreshe padi, kandi ubwo nta nubwo bararana mu nzu disi ngo ari mu mihango, ni ukujya kurara hanze. रात को फिर साड़ी धोई। Wongeye umesa imyenda yawe? अब आप छोड़ दीजिए। Biriya bintu wabiritse, za padi ze ntabwo zikorana none. आपकी तसल्ली के लिए मैंने इस्तेमाल किया। अब आप मेरी बात मानिए। Basi nyumva. खुद मेरे लिए नहीं बना सकते। मेरा भगवान मेरे साथ है, आप मेरे Imana iri kumwe nanjye, nawe uri kumwe nanjye, nta kintu kizambaho. Padi ye nanone ntabwo yakoze. आप मुझे एक वचन दे। Nsezeranya. सुनिए। Mva. आज के बाद अब इस बारे में किसी से नहीं बात करेंगे। Guhera uyu munsi biriya bintu ntuzagira undi mwongera kubivuganaho। किसी को नहीं देंगे। Cyangwa ugire undi muntu wongera guha biriya bipadi byawe, ntabwo ubikora. Umugore bivuze ngo yongeye aritasha. Nijoro yari azi ngo yambaye padi nzima, amaraso yongeye aramanuka. Dore kakurino twana turi ku byicungo, icyicungo cyaracitse. बच्चे Akana gaparika nabi, umwana yari gupfa. क्या है तुझे? Nzakubwira ryari ko ugomba gusudira neza, wa muginga we? Hano hari uwaje hano. देख। Arabanza. आपको देने से पहले हमें Mbere y'uko abakiriya ubaha ikintu, uba ugomba kubanza ubwawe ukagisuzuma. Sasu yarabyumvishije. Uvuze ngo iki? को समझा रहा हूँ। Ndi gusobanura kino kigoryi. खुद इस्तेमाल करके। Mbere y'uko dukora ibintu ngo tubihe abakiriya, ubwacu tujye tubanza tubyisuzumire. Sasu yaratekereje, buri gihe nkora padi nkaziha abandi bantu ngo bazambare ntarazisuzuma. Ese azaba बेबे डाल के करना अपना परीक्षण। Mana, igenda ukoreshe rero. अगर ठीक से नहीं करूँ Ji y'umutuku. का नहीं मिलेगा। 55 रुपया चाहिए तो Ji y'umutuku irahenze। दुकान से खरीद के दे दे, पैकेट से निकाल कर पत्ते में लपेट के बोल दे तूने बनाया है। Yaje kugisha inama। ये भी करो। Aje kwishakira amaraso, ari kubabwira ngo bamuhe amaraso ajye kwisuzumira ibintu. Rebe, yaje kugura hano baro, baro barangije bamuhamo ka gashambura yereka imbere muri baro. हमारे पास ये भी है, ये वाला। Arangije azana, arashaka gusuzuma padi mbere yo amenya ikintu. Mbere yo guha ikintu abakiriya urabanza ukagisuzuma. Yaje kugura udutambaro muri filime. Ugeze hano ntungana na madamu. Yeah. Lakshmi, Lakshmi. Ngwino, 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 ngwino. खून का थक्का जम जाएगा लक्ष्मी। Katurore. अरे रामू ने ये दवाई दी है। Hari utwo yaza, umva, gira shyiramo akantu amaraso ataza kwifatanya, ukuntu amaraso afatana iyo atinze akagenda kuma. Umugabo yaragiye afata amaraso, yamenye ijambo rivuga ngo mbere yo guha abakiriya ikintu, wowe ubwawe urabanza ukakisuzumiraho. Yeah. Arangije ashyiramo agapira karekura ibitonyanga nk'uko imihango imanuka imeze. Aragenda yambara ikariso y'abagore, yambara iyo padi, agenda atonyangirizamo twa turaso yafashe nk'uko abagore amaraso amanuka gahoro gahoro. Ewana, mbanze mbyisuzumire umenye ko bikora, nzongere kujya kubiha abantu nzi ko bikora. Ndagira ngo urebe filime. Uno mugabo yaramaramaje, ashaka kurinda ubuzima bw'umugore we n'abashiki be. Katurore, rebe. Yeah. Yeah. We, uzi ko byakoze we, byakoze we. Urebe, yahise afata igare, reka ntahe. Yambaye ikariso y'abagore, ari kwisuzumiraho padi. से लिया था कि मैं किसी।